Daifa. Ni nani agurukan? Fati pini. Ubundi nitwa Mukasharamanzi Beatrice. Iryo banyi sinaha nitwa Originate. Ubundi nitwa Originate. Zipesiyat. Kutanga kubera kitambara gafuka munwa se sipesiyat. Bara kamaye karatakara. Ariko hari umuntu uzangurira na kandi. None ikibazo cyanjye fite ndashaka ubufasha ndagira ngo umpe ubufasha unda ababyeyi nitwa Mukasharamanzi Beatrice irindi banyise nitwa Originate Daifa. Ni nani agurukan? Kuchufatwe kani ugira nicyuma. Daifa. Fati pini. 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 Fati Yende bagwe nani? Yende bagwe nani? Uvuga uvuka ndakarere n'umurenge. Yewe ndi wo murenge wa ndaro ndi umunyakibuzi. Eh. Ura foto ariko mumpemeshe. Eh. Uzagiye ndigigari n'uze. Ana yandi gendo yatora. Mm. Mama jeje yego. Ngaye. Ngabije natureba. Ngo zana na. Bagwe ngende ndege mere temba bide. Eh. Reka mbasobanure neza. Eh. Ndi wo mu karere ka Ngururi. Mm. Aho bita kugisenyi. Ndo mu karere ka Ngururi ariko nubwo mwamufotoye ariko muramamesha ntabwo imaze byakukamba yose mu yago fotora tagize oya afatafata miliyo oya buretse oya iyo hagara hariya utubwire umurenge wa ndaro hariho ibi aho bita ibyoyo aho bita mu birambo razi oya nge ahantu mvuka hagara hari Ni mufotore mu ndangize ngo uyu mukereka mbabwire. Uyu mukeshi yagize ibazo agenda asabiriza. Ariko ari giye mwangana mwananje. Ngiye ntungwa no gusabiriza. Nushaka unafotore. Ese hagara hari. Ngiye nawe rwaye. Nika ari giye mwananje. Nagwa ndi umutsundi kubaye. Ese icyorezo kiri urakizi mukeshi. Pakita muti. Icyorezo zo? No kuganda guha amafaranga. Bose ni ndabizibagize. Corona. Utambaye corona. Nyine bampaye utuntu kubera ndi shaje tugahita na twambara tugatakara. Rudutse. Nyine ngo barinda corona. Corona ngo banga ko yica abantu. None onge bantu ngungurira na twambara tugatakara. Batwita ngo kitse. Agapfukamunwa Kuki utakambaye? Ngiye batufunguriye kabiri na twamara tugatakara kubera gushaje Ati imyaka ingahe? Nge 5 n'9 basigiraga ibiryo mu kibo Ubundi nge ndi n'umunyakibuye se ndi umwina Ngiye mugabo ndi umunyakibuye Ufotora neza Ufite imyaka ingahe? Nabuze 5 n'9 Kandi 5 n'9 baragusigiraga ibiryo? Mu kibo. Naguze 5 n'9. Eh. Akasigira ibiryo mu kibo ariko ntabwo ndumwe. Eh. Umucumbi se ndi wo mu kibo. Eh. Akarere aje bakita ku Gisenyi. Eh. None. Akarere ka Gisenyi kabaho? Ku Gisenyi aho bita Gatumba. Nambara umwenda wasabye. Ndi wo ntabwo Ugende umutumbi kwa nini wewe dora nini? Yesu babi. No no rero najya gusaba bakangubita. Iyo ngiye gusaba, urete kariya gahungu ko karuhora nti kagavuga. Kariya gahungu kambaye igisubeti karambira ngo mwagiye muri ku mukecu. Kariya gahungu karavuga ngo mwagiye ngo kore Kariya ngo mwagiye muri ku mukecu ngo kwarushye. Kariya gahungu nawe ukagira amahane kariya, kariya kambaye igisubeti. None se ntago ubuyobozi bugufata uyu utambaye agapfukamunwa njyewe
wanje nabo mafata kubera iki gituma atafata njya gufunguza mu muri hari nyimuhanga none bagenda gasanga panda gaje panda gari kavuga ngo ngo ni mureke nguri ya ngo ntago twawe ngo kwa mugaburira ngo arashaje kandi njyewe reka nkubwire wa mugabo kiri ndimo gushaka ntabwo ndimo gushaka ibintu byinshi basunguriye umwenda baravuga ngo basunguriye umwenda maze kuwusungura barambwira ngo izo simbona arishuka abagore barantuka nabuze umuntu wampakenda njya gufunguza abagore ngo ikintu kirimo kumbabaza ni uko umuntu yafunguriye agashuka njye ndimo gushaka kandi ko kwakwambara bari ubundi njye ndimo gushaka akenda ko kwambara si ubundi wazanjyanye ukwangiza mu ngoro y'iwacu ejo uzitegura uze nkujyane ariko uzangure n'akenda ejo mu gitondo uzansanga ariko akenda wakangura nzakakugurira ejo wangura nk'agatenge umurenge wacu bita indari bijyojyo ndari bujyojyo ahantu bita ibijyojyo habe ibisimu ni mu kahe karere umurenge wacu oya niyo ndahacumbitse niyo ndacumbitse njyewe reka ngusobanurire hata neza niyo barirwa abantu njyewe ahantu iwacu bahita ku kibuye noneho umurenge wacu bawita indaro ibijyojyo n'ibijyojyo ahantu bita hamwe haba ibisimu ibisimu ni ibiki ibisimu haba amabuye bacukuramo amabuye ya korota iya korota noneho umuntu wo mu karere ka Ngororero ariko utewe twe ko turi guhindagurika buri kanya mbese niba bahindagura njye ibikibazo byawe ka Ngororero hari ya mazina wambwiye ngo ni nitwa Mukashe ubundi nitwa Mukashe Ramanzi Beatrice iryo banki sinaha nitwa Original Special ubundi nitwa Original zipesiyari kubera icyo utambara agapfukamunwa se sipesiyari barakampaye karatakara ariko hari umuntu uzangurira n'akandi noneho ikibazo cyanjye mfite ndashaka ubufasha ndagira ngo umpe ubufasha oya agapfukamunwa kabaza arwo yashaka ubufasha ngambwira ko akora ruvukamo n'akandi ni mu Ngororero uvuka muri Ngororero ahantu bita ibijyojyo ibijyojyo akarere ka ahantu bita ibijyojyo hamwe haba ibisimu akarere kacu bakita ku Gisenyi ese ko turi urimo kutumbwira tugahindagurika buri kanya ntabwo mpindagurika ngewe ukuntu nkubwira ni uko utarimo kubyumva neza wamfotoye byarangiye ujye iwacu ahita Inyange Inyange ubundi ndo ku Kibuye ubundi njye ndi umunyakibuye njye ndi uwo ku Kibuye ubundi njye nitwa Original Special Mukashira Manzi Beatrice ariko ibyo njye ndakubwira ibyaho mvuka ibyo byihurire njyewe iwacu ndashaka kugira ngo umbwire umuyobozi w'akarere kanyu yitwa nde njyewe Inyange ni ahantu bita ku Kibanda yitwa Rwamasirabo meya iwanyu yitwa ni umusenyeri bakezeho ntawaza ni Karongi ntawaza ngo musenyeri ntabwo muzi ariko kuki urimo gushyira umuntu ashyiramo umunyu kuki mushyiramo umunyu yarangije kuvotera ubu nagiye mu mahanga wagiye mu mahanga ngambwira umuyobozi w'akarere ka Muhanga sipesiya kivuga ni uriya mureke niko sipesiya yitwa Mukashe Ramanzi amazina yanjye y'ababyeyi ay'ababyeyi nitwa uwundi ay'ababyeyi nitwa Mukashe Ramanzi Beatrice irindi banyise nitwa Original Original ryavuye he niko Original ubundi nahishogwe ni ubundi nahishogwe nitwa Original hanishogwe nitwa Original Special nitwa Original Special mukaba mwashyize mukaba mwamfotoye byarangiye ubu nagiye mu mahanga Eh.
Una geze mu mahanga. Rombira me wa karere ka muhanga numve constipation uzabayoboza. Mese una honese kondi reka nkubwire. Reka nkubwire. Ubu se kongenda ntungwa no gusabiriza naza kugusaba nkaza kukubariza na wese y'imodoka yawe naza nkayifata nkamenge izina ryawe. Ariko nawe umuje. Ariko me wa kabaye umuntu. Ariko ubundi ntwara gakeye ubundi. Wewe wamfotoye byarangiye. Ubu wagiye hehe? Ubu nageze mu mahanga. Reba ukuntu bangezeho. Nitwa ubundi izina ryanjye rya papa na mama nitwa Mukasheramanzi Beatrice. Irindi ubundi nitwa Orojenari. Nitwa Orojenari Beziyari. Nkaba nageze mu mahanga. Impamvu ya Mungu. Ubu nageze mu ntureba ukuntu nageze mu mahanga. Ubu ngiye gufashwa rwose. Inzozi nza zigiye kungeraho. Ubu ngiye kuza. Reka nkubwire wa mugabo. Ubundi kuki bavuga. Ubu ngiye kukubwira. Ubu ngiye kukubwira ijambo. Nawe urinsubize neza. Ko Kagame yavuze ngo umuntu afite uburenganzira bwo kubaho ashaka. Niba naratutse ku kibiye mu rukiga. Ntabwo inaha mwanyubakira. Ntabwo wanshakira ububasha. Aha bagomba kukubakira. Nima munyima n'ubugufi. Nakubwiye ngo iyi modoka ngo uzabone n'ebyi. Sinanakuzi. Ariko uzasabira inzu. Inzu nzayigusabira. Sobo nazabyina ajya byita kubyinira ku rukoma. Reka nkubwire wa mugabo we washyize mu mahanga. Ariko se umva ibindi byose ari ibiryo nabibona ngera ahantu bakampa ibijumba koko bakampa n'ubushyimbo ngateka. Ikintu ngo usaba wansaba iyi nzu ku bindi byose byashoboka. Mbese abayobozi bawe ubundi surara hehe ubayeho? Shumbitse kwa Tenseri. Tenseri nta kwishyuza ariko. Andaza ku buntu. Na mugabo w'inaha witwa Tenseri. Nuriya niyo nshuti yanjye ihamagara. Reka mbereke n'inshuti yanjye. Ihamagara. Kariya kagabo. Agera hino. Wowe wambaye igisurubeti. N'umuntu witwa Mangu. Mangu ariho. Ndi inshuti yanjye ngiki. Oya. Izo zange nzizi. Ari n'inshuti yanjye iri hano. Ko ndebe no kwikinga. N'umuntu witwa Mangu. Mbere Mangu nguye. Mangu ari he? Nimunyere ku muntu naraye n'ingurube ye. Babane? Ngiye nagiye gucumbika kwa Teseri. Nagiye gucumbika ku mugabo witwa Teseri. Noneho umugabo witwa Mangu yari yaramuragije ingurube. Nkagendana n'ingurube ya Mangu ariko nshumbikiye n'umugabo witwa Teseri. Ariko karacyangurube. Oya. Wenyine yari afite inzu ntoya kubera ntabwo yabonaga handaza. Teseri mu bantu mu bintu uzabona muzafashe umuntu kuba Teseri. Kuko Teseri n'umugabo witwa Mangu. Washaka umugabo witwa Mangu. Mu bantu wangiriye neza ni umugabo witwa Mangu. Na Teseri.